ubu harabura amasaha make ngo u Rwanda rukore amateka yo kuba igihugu cya mbere muri Afurika cyakiriye shampiyona y'isi y'amagare imaze imyaka 103 yose ikinwa kinyamwuga, aho ubu ngubu rero igiye kumara icyumweru iyi shampiyona y'amagare ikinirwa mu mujyi wa Kigali. Ni shampiyona y'isi y'amagare bitandukanye na shampiyona zindi zisanzwe ziba za Tour du Rwanda zo zihariye. Yo ni shampiyona y'isi, yo ushatse wayita yuko ari nkaho ari nk'igikombe cy'isi, ariko ubwo mu bijyanye n'amarushanwa y'amagare. Ku nshuro ya mbere rero aya masiganwa agiye kubera mu mujyi wa Kigali, akaba azamara icyumweru cyose. Akaba ari amateka rero akomeye cyane u Rwanda rugiye kwandika, kuko ari cyo gihugu cya mbere ku mugabane wa Afurika kigiye kwakira iri siganwa rikomeye mu mateka yose y'umukino w'amagare ku isi. Birumvikana cyane yuko ari cyo gihugu cya mbere kuri ubu butaka bwirabura bwa Afurika kigiye kwakira iri rushanwa ry'amagare. Ariyo mpamvu wakomeje kubona u Rwanda rwariteguye bishoboka kugira ngo ruzahacane umucyo mu kwakira iri rushanwa ry'amagare. Byumvikanisha yuko rero aribwo bwa mbere rikandagiye kuri uyu mugabane ufatwa nk'inkomoko y'ikiremwamuntu. Ni irushanwa rero riteganyijwe kuzatangira ku cyumweru, azaba ari tariki 21 Nzeri uyu mwaka wa 2025, rikazasozwa tariki 28 Nzeri umwaka wa 2025. N'ubundi nari nabikubwiye yuko ari irushanwa rizamara iminsi 7 yose rikinirwa mu mujyi wa Kigali. Amakipe y'ibihugu rero hirya no hino ku isi ageze kure imyiteguro, ndetse hari n'ayamaze ubu ngubu kugera mu Rwanda yitegura kuzazenguruka mu mihanda itandukanye mu mujyi wa Kigali, aho u Rwanda narwo rero rumaze igihe kinini rwitegura kwakira abashyitsi, haba mu bikorwa remezo ariko nanone no mu bakinnyi 23 bose bazaruhagararira. Batangiye umwiherero muri Kanama 2025 bitegura uburyo nabo bazasiganwa, uburyo bazahacana umucyo muri iri rushanwa ry'igikombe cy'isi mu marushanwa y'amagare. Icyo wamenya rero kuri shampiyona y'isi y'amagare nuko ari irushanwa ryatangiye, ni irushanwa ritegurwa n'amashyirahamwe y'umukino w'amagare ku isi, rihuza rero abakinnyi batandukanye bagiye bakomeye baturuka imihanda yose hirya no hino ku isi hose, bakina bahagarariye ibihugu byabo. Nari nabikubwiye yuko ari nk'aho ari igikombe cy'isi, bwo ntihaba hakina amakipe ubwayo, ahubwo haba hakina amakipe y'ibihugu bigiye bitandukanye. Ibihugu rero biba bitandukanye byitabira aya marushanwa akomeye ni ibihugu n'ubundi bisanzwe byitabira andi marushanwa akomeye y'amagare nka Tour de France, kuko yo n'ubundi aya marushanwa bakinira mu makipe, abakina baba basabwa kuba bakorera mu makipe. N'ubundi iri rushanwa rya Tour de France ryo risanzwe ryitabirwa n'amakipe akomeye cyane ku isi, n'ubundi akinirwamo n'abakinnyi b'abahanga cyane mu bijyanye n'amarushanwa y'amagare. Kubyumva neza rero uburyo iki gikombe cy'isi, uburyo aya marushanwa akomeye koko afatwa nk'igikombe cy'isi cy'ibihugu ariko mu bijyanye n'amarushanwa y'amagare. Shampiyona rero yatangiye gukinwa mu mwaka w'1900. Shampiyona yatangiye gukinwa mu mwaka w'1921, yatangiye rero ikinwa n'abatari barabigize umwuga mu bijyanye ubwo no gusiganwa ku magare mu cyiciro cy'abagabo gusa. Ubu nyuma y'imyaka 6 mu 1927 nibwo shampiyona y'isi y'umukino w'amagare mu muhanda yatangiye mu buryo noneho bw'ababigize umwuga, kugeza aho uyu munsi u Rwanda rugiye kwakira rero aya marushanwa ku nshuro y'103 abayeho, ariko akaba ari inshuro ya mbere ku Rwanda kwakira ano marushanwa. Nyuma yo gutangira rero ikinwa n'abatarabigize umwuga, iki cyiciro cyakomeje no gukinwa kugeza ubwo imaze kuba irushanwa ry'amagare ariko y'abanyamwuga. Iri rushanwa ryatangiye kuba irushanwa ry'abanyamwuga guhera mu 1995, ubwo irushanwa ryakurwagamo rero ababigize umwuga, akaba ari bo bonyine bakomeza kuzajya barikina, ariko cyane cyane icyo gihe hakinirwagamo abatarengeje imyaka 23.
kandi ubwo nabwo mu bagabo. Ubwo iyi shampiyona rero yakinwaga ku nshuro ya mbere yabereye mu gihugu cy'Ubudage hari muri Nyakanga mu 1927. Icyo gihe iri rushanwa ryegukanwe na Alfredo Binda ukomoka mu Butaliyani, uri mu bakinnyi batanu bonyine banamaze kuyegukana inshuro nyinshi, uko yanatwaye umudari wa zahabu, aho kugeza ubu buri wese watwaye uyu mudari inshuro nyinshi byibura yawutwaye inshuro 3 gusa. Kuva mu 1927 shampiyona y'isi y'amagare yitabirwa n'abagabo gusa, ariko mu 1958 ku nshuro ya mbere hongeremo icyiciro cy'abagore. Mu 1975 hongerwamo icyiciro cy'abakiri bato, naho mu 1994 nibwo hatangijwe igice cyo gusiganwa n'isaha umuntu ku giti cye mu byiciro byose byakinwaga, noneho hakajya hagenerwa ku gihe abasiganwa bakoresheje. Bwa mbere mu mwaka wa 2022 bahembye abitwaye neza batarengeje imyaka 23 mu bagore gusa, ariko icyo gihe bakinanaga n'abakuru muri icyo cyiciro. Mu gihe mu 2025 mu marushanwa azabera i Kigali hazandikirwa amateka yo kuba yuko azaba n'inshuro ya mbere abatarengeje imyaka 23 mu bagore bazakina ukwabo. Ubwo urumva bazanahembwa ukwabo, bazagenda babara uwa mbere muri buri cyiciro, uwa mbere mu bagabo, uwa mbere mu bagore. Ubwo cyane cyane by'umwihariko abatarengeje imyaka 23. Mu myaka 103 ishize hakinwa shampiyona y'isi y'umukino w'amagare, ikaba igiye gukinwa ku nshuro ya 98 izabera i Kigali. Abakinnyi batanu bahuje kuba ari bo bamaze kuba bayegukana inshuro nyinshi, aho buri wese afite umudari wa zahabu uranga uwatsinze irushanwa inshuro byibuze 3. Aba barimo rero umutaliyani nahoze nkubwira mu kanya witwa Alfredo Binda, ari nawe wayitwaye ku nshuro ya mbere iri rushanwa rikinwa mu mwaka wa 1927, ariko akaza no gusubiramo aya mateka mu myaka yo mu 1930, ndetse akaza no kuba uwa mbere muri iri rushanwa rya shampiyona y'isi mu magare mu 1932. Ni ukuvuga ngo uhabwa umudari wa zahabu n'ubaregukanye iri rushanwa byibura inshuro 3 mu buzima bwe bwose. Uyu Alfredo yaritwaye bwa mbere mu 1927, arongera asubiramo aya mateka mu 1930, arongera anaba uwa mbere mu 1932, ahita aba n'umuntu wa mbere ubwo wahawe umudari mu mateka yose y'iyi shampiyona y'amagare. Undi mubirigi witwa Rick van Steenbergen nawe yegukanye shampiyona y'isi mu 1949. Hari hashize imyaka 4 gusa intambara ya kabiri y'isi isoje. Aya mateka yaje no kongera kuyasubiramo, atwara iyi shampiyona y'isi mu 1956, ndetse no mu mwaka wakurikiye w'1957 uyu mubirigi nabwo yakoze agashya arongera yegukana iyi shampiyona. Birumvikana ubwo yari amaze kwitwara 3, nawe yahise ahabwa umudari wa zahabu. Nakubwiye yuko ari abantu 3 gusa bakoze agashya ko gutwara umudari wa zahabu. Ubwo namaze kukubwira 2, undi usigaye no mubirigi witwa Eddie Max, nawe rero yatwaye shampiyona mu 1967, arongera asubiramo aya mateka mu 1971, ndetse no mu 1974 niwe watwaye iri rushanwa, mu gihe umunya Espagne Oscar Freire nawe yaje kuritwara mu 1999, yongera no gusubiramo aya mateka mu 2001, yongera no gutwara iyi shampiyona kandi mu 2004 nawe ahabwa umudari wa zahabu. Nari nibeshye yo mu kanya, nagara abantu 3 bahawe umudari wa zahabu, ahubwo nabagera kuri 5. Kuri abangaba 4 rero hiyongeraho umunyaslovakia Peter Sagan, nawe wegukanye iri rushanwa agahabwa umudari wa zahabu nyuma yuko yatsinze aya marushanwa mu mwaka wa 2015 ahigitse abandi bose, ndetse mu mwaka wa 2016 muri amasiganwa y'amagare yaje gusiga abandi bose, no mwaka wakurikiye wa 2017 uyu ni nawe uheruka kwambikwa uyu mudari wa zahabu
mu masiganwa y'amagare muri shampiyona y'isi. Mu cyiciro cy'abagore rero, abagore bayobowe n'Umufaransakazi Jean Longo ufite imidari ya zahabu 5, agakurikirwa n'Ububirigi rero ufite imidari 4, ndetse n'Umuholandi Marianne Vos ufite imidari 3 uza ku mwanya wa 3. Muri shampiyona y'abagore ho urabona ko byihariye, mu gihe ubona ko mu bagabo kugira ngo umugabo muri amasiganwa azegukane amarushanwa inshuro 3 ahabwa uyu mudari. Mu cyiciro cy'abagore ho usanga abagore harimo umugore watwaye imidari ya zahabu 5, ubwo nyine abaratsinze amarushanwa y'isi yose nyine muri shampiyona y'amagare inshuro zirenga 15, imyaka 15 yose ugenda wegukana intsinzi muri aya marushanwa. Ni ibintu biba bidasanzwe, mu gihe mu bagabo byibuze abayatwaye inshuro 3 ari abagera kuri 5 gusa. Shampiyona y'isi y'amagare iheruka kuba mu 2024 yabereye mu Busuwisi, yegukanywe n'Umunyaslovakia bamwita Tadej Pogačar mu bagabo, naho mu gihe mu bagore iyi shampiyona yegukanywe n'Umubirigikazi witwa Lotte Kopecky. Kuva tariki 21 kugeza kuri 28 Nzeri mu mwaka wa 2025 mu Rwanda hitezwe abakinnyi b'umukino w'amagare barenga 1000 bazaza guhatanira imidari muri iyi shampiyona y'isi 2025 mu magare. Bazaba baturutse mu bihugu bitandukanye, ndetse n'abanyamahanga bazazanwa nayo baje kuyikurikirana. No babarirwa mu bihumbi byinshi bazaturuka imihanda yose hirya no hino ku isi hose baje kwihera amaso iri rushanwa ry'amagare, dore yuko iri ni imwe mu marushanwa akunzwe ku rwego rw'isi muri rusange. Uretse abazaba bari mu gihugu, iyi shampiyona kandi izerekanwa mu bihugu bigera ku 124 ku isi hose binyuze kuri za televiziyo mpuzamahanga n'ubundi, cyangwa se hakifashishwa ubundi buryo hashobora gukwirakwizwa amashusho akava hano mu Rwanda akerekanwa hose ku mugabane wa Afurika, hakarebwa n'ababarirwa byibuze muri miliyoni 300 hifashishijwe internet. Ubwo birumvikana harimo yuko hari abazayakurikira live ku rubuga rwa YouTube. Mu Rwanda kandi hazaba hari abakoresha YouTube ndetse n'abandi banyamakuru bikorera benshi bazaba babifotora ako kanya bahita babyereka ababakurikirana ku mbuga nkoranyambaga zabo. Ni ku cyumweru tariki 21 Nzeri umwaka ni 2025 biteganyije ko aribwo rero iyi shampiyona izatangira, aho n'ubundi hagati ishobora kuzatangira hagati y'isa 4 n'iminota 10 za mu gitondo, ikarangira saa 6 n'iminota 55 mu cyiciro cy'abagore bazaba bari gukina basiganwa. Bo bazasiganwa mu gihe cy'isaha umuntu ku giti cye, naho abazasiganwa intera bazasiganwa intera ya kilometero 31 na metero 200. Nyuma y'iki cyiciro kuva saa 7 n'iminota 45 kugera saa 10 n'iminota 50 abagabo nabo bazasiganwa n'isaha buri muntu ku giti cye, basiganwe intera y'ibirometero 40 ndetse na metero 600. Umunsi wa kabiri rero azaba ari tariki 22 Nzeri umwaka wa 2025, hazakinwa n'ubundi abakinnyi bazasiganwa n'isaha buri muntu ku giti cye, ariko noneho batarengeje imyaka 23 mu cyiciro cy'abakiri bato, aho mu bagore bazasiganwa hagati ya saa 4 n'iminota 35 z'igitondo kugeza saa 6 n'iminota 45. Bazasiganwa intera ya kilometero 22 na metero 600, mu gihe abagabo bazasiganwa hagati ya saa 7 n'iminota 35 kugeza saa 10 n'iminota 30. Bakazaba basiganwa kilometero 31 na metero 200. Ubwo azaba ari umunsi wa kabiri ku tariki 22 z'ukwezi kwa 9 mu 2025. Ni mu gihe kandi igice cyo gusiganwa n'isaha buri muntu ku giti cye kizasozwa ku munsi wa gatatu w'irushanwa,
azaba ari kuwa kabiri tariki 23 Nzeri umwaka wa 2025. Azasiganwa abakinnyi bato mu bagabo ndetse n'abagore, ni bamwe batarengeje imyaka 23 n'ubundi bazasiganwa bo kuva saa 4:45 za mu gitondo kugeza saa 6:45, aho abagabo bazasiganwa kilometero 18 na metero 300, mu gihe kuva saa 8 zuzuye kugeza saa 10 n'igice abagabo bazaba basiganwa ibirometero 22 na metero 600. Azaba ari ku munsi wa gatatu, ubwo urumva ni kuwa kabiri. Naho kuwa gatatu rero azaba ari umunsi wa kane w'amasiganwa ya shampiyona y'isi y'amagare izabera mu mujyi wa Kigali. Azaba ari tariki 24 Nzeri umwaka wa 2025. Hazongera rero hakinwe icyiciro cyo gusiganwa n'isaha, ariko noneho atari umuntu ku giti cye, ahubwo noneho hazaba hari gukina mu makipe y'ibihugu byabo. Abasiganwa bazaba bari gukorera mu makipe ariko y'ibihugu byabo, aho rero bazasiganwa kilometero 41 na metero 800, bakazaba abasiganwa byibura hagati ya saa 6:30 kugeza saa 11 z'umugoroba. Uwo azaba ari umunsi wa kane. Naho umunsi wa gatanu azaba ari kuwa kane tariki 25 Nzeri umwaka wa 2025, nibwo azatangira amasiganwa rusange, aho mu bagore hagati ya saa 7 n'iminota 30 kugeza saa 10 n'igice abatarengeje imyaka 23 bazaba basiganwa. Bazaba bari ku magare bagenda kilometero byibuze 119 na metero 300, bazengurutse inshuro 8 inzira izakoreshwa bahereye Kigali Convention Center, ari naho bazasoreza. Bazazenguruka mu mujyi wa Kigali baturutse Kigali Convention Center, n'ubundi bongere basoreze kuri Kigali Convention Center, ariko ubwo bazahazenguruka inshuro zigera ku 8 mu muhanda uzaba ufite intera byibuze kilometero 119 na metero 300. Tariki 26 Nzeri 2025 azaba ari umunsi wa gatandatu w'iyi shampiyona y'isi. Hazasiganwa icyiciro cy'abakiri bato mu bagabo kuva saa 2 za mu gitondo kugeza saa 5:15, aho hazasiganwa kilometero 119 na metero 300, baba bazengurutse inshuro 8 inzira izakoreshwa bahereye Kigali Convention Center, ari naho bazasoreza. Kuri uyu munsi kandi hazasiganwa abatarengeje imyaka 23 mu bagabo, bo rero iyi nzira bazayizenguruka inshuro 11. Bazaba bakoze ubwo urugendo rw'ibirometero 164 na metero 600, akaba ari intera byibuze biteganyije ko bazasiganwa kuva saa 6 zuzuye kugeza saa 10:25, ubwo aya marushanwa azaba asoje. Ubwo uwo ni umunsi wa gatandatu. Kuwa gatandatu azaba ari tariki 27 Nzeri. Hazasiganwa abakiri bato mu cyiciro cy'abagore kuva saa 2:20 za mu gitondo kugeza saa 4:40, aho bazasiganwa ibirometero 74 bazengurutse inshuro 5 inzira zizakoreshwa bahereye Kigali Convention Center, ndetse n'ubundi aya marushanwa akaba ari naho azasoreza kuri Kigali Convention Center. Abazazenguruka aya marushanwa n'ubundi azajya atangira kuri Kigali Convention Center, bazenguruke mu muhanda runaka turi buze kubabwira mu kanya. Aya magare azagenda anyuramo umunsi ku munsi muri iyi minsi 7 izaba igize shampiyona y'isi, n'ubundi ariko bongere basoreze kuri Kigali Convention Center. Ni ukuvuga ko abazaba bitabiriye aya marushanwa ku mihanda, aya magare azajya bacaho inshuro zirenze imwe, ko aya magare azajya agenda yongera azenguruke ace n'ubundi aho yaciye, bazajya bongera bazenguruke mu muhanda banyuzemo byibuze inshuro zirenga 5, nako ahenshi muri iyi minsi 7 bigiye bimeze. Aba rero bazaba bari gusiganwa kuwa gatandatu, bazakurikirwa n'abakuze mu cyiciro cy'abazasiganwa hagati ya saa 6 n'iminota 5 kugeza saa 10:45. Iyo nzira rero bo bazayizenguruka inshuro 11 zizaba zingana n'ibirometero 164 na metero 600.
ku munsi wa nyuma w'iyi shampiyona y'isi azaba ari ku cyumweru tariki 28 Nzeri mu mwaka wa 2025. uwo munsi azaba ari wa nyuma w'iyi shampiyona y'isi, azaba ari ku cyumweru tariki 28 Nzeri. Azasiganwa icyiciro cy'abagabo mu bakuru, kiba giteganyijwe ko rero aho biteganyije ko bazatangira ku isaha y'isaa 5:45 za mu gitondo bagasoza saa 10:45 z'umugoroba. Guhaguruka bizabera kuri Kigali Convention Center nk'ibisanzwe, ari naho bazasoreza iyi shampiyona. Gusa izi nzira zizakoreshwa ku nshuro ya mbere rero ikazazengurukwa inshuro 9 n'akandi gace k'inyongera n'akandi gace k'inyongera bazayisohokamo, mu gihe hahandi bazengurutse inshuro 9 bazenguruka, bakazazenguruka izindi nshuro 6 bagasoza. Iyi ni shampiyona izaba ihanzwe amaso n'isi yose, kuko iki cyumweru cyose nakubwiye ngo abantu bagera kuri 300,000 bazaba bakurikiye aya magare barebera kuri interineti gusa. Hakaba andi mamiliyoni menshi tutazi umubare azaba akurikiye aya magare kuri televiziyo mpuzamahanga. Birumvikana televiziyo zizaba zamanutse, za drone zizaba ziri mu mujyi wa Kigali zifotora akantu ku kandi kuri amasiganwa. Abaturage azaba ari benshi ku mihanda bihera ijisho birebera shampiyona y'isi y'amagare 2025. Iyi shampiyona y'isi izitabirwa n'abakinnyi 918, ariko abazasiganwa mu byiciro bigiye bitandukanye bakaba ari 1399. Bose bazava mu bihugu 113 bizitabira iri rushanwa. Mu mateka rero uyu uzaba ari wo bwa mbere iri rushanwa ryitabiriwe n'umubare munini. N'ubwa mbere iri rushanwa rizaba ryitabiriwe n'umubare munini w'abazasiganwa muri iki cyitwa road race, hatarimo andi marushanwa ategurwa ku rwego rw'isi na UCI nk'ayo mu misozi ndetse n'andi agiye atandukanye. Ibihugu 113 bizitabira rero bizaba birimo 38 byo ku mugabane wa Afurika, 20 byo ku mugabane wa Amerika, 35 byo ku mugabane w'i Burayi, 16 byo muri Aziya, ndetse n'ibindi bihugu 3 byo muri Oceania. Ndetse mu bazasiganwa iyi shampiyona y'isi y'amagare harimo n'umwe udafite ahantu na hamwe abarizwa, bashyize mu cyiciro cy'impunzi. Na mugabane n'umwe ndi kubona abarizwaho, gusa n'umwe. Ku itariki 16 Kanama mu mwaka wa 2025, leta y'u Rwanda yatangaje ko kuva kwa 21 kugeza kwa 28 Nzeri mu gihe cy'ubundi cy'amarushanwa, amashuri yo mu mujyi wa Kigali azaba afunze, ndetse n'abakozi bose bakazakorera mu rugo kubera iyi shampiyona y'isi y'amagare. Ndetse kuva kwa tariki 16 Nzeri uyu mwaka, Minisiteri y'Uburezi imenyesha amashuri yose yuko muri icyo gihe cyose amasomo azahagarikwa by'agateganyo. Muri iki gihe amashuri azaba afunze, kandi hateguwe igitabo cyihariye cy'uburezi ku bijyanye n'amarushanwa y'amagare harimo na UCI, gishobora kwifashishwa mu masomo, kiboneka ku rubuga rwa REB, mu gihe biteganyijwe ko amasomo azaba yarasubitswe nk'uko bisanzwe kuva ku wa mbere tariki 29 Nzeri. Naho narimo nkubwira yuko muri iki gihe amashuri azaba afunze, kandi hateguwe igitabo cyihariye cy'uburezi ku bijyanye n'amarushanwa y'amagare harimo na UCI, gishobora kwifashishwa mu masomo, kiboneka ku rubuga rwa REB, mu gihe biteganyijwe ko amasomo azasubukurwa nk'uko bisanzwe ku wa mbere tariki 29 Nzeri mu mwaka wa 2025. Naho iminsi abanyeshuri batangiye kwiga mu mashuri bakaba hazongerwamo ingengabihe cy'amashuri.
abakozi ba leta bakorera mu mujyi wa Kigali nabo bagira inama yo gukorera mu rugo cyangwa ahandi muri iki gihe cy'iminsi 7 ya shampiyona y'isi y'amagare izabera mu mujyi wa Kigali. Aba rero bagirwa inama yo gukorera mu rugo hifashishijwe ikoranabuhanga mu gihe cyose kiri rushanwa, uretse abakora imirimo ijyanye na serivisi z'ingenzi zisaba ko zitabirwa abariho rero zizanatangirwa. Ibigo byigenga nabyo bifitiye ubushobozi birashishikarizwa gukoresha uburyo bwo gukora akazi hifashishijwe ikoranabuhanga mu gihe kiri rushanwa, ku buryo abakozi b'ibyo bigo bose bazajya bakorera akazi mu rugo bidasabye kugera ku kazi muri iki gihe cy'iminsi 7 ya shampiyona y'isi. Ku itariki 17 Nzeri uyu mwaka n'ubundi umujyi wa Kigali watangaje imihanda izakoreshwa na bisi zizatwara abagenzi mu buryo bwa rusange mu gihe umujyi wa Kigali uzaba wakiriye shampiyona y'isi y'amagare. Bati imihanda izakoreshwa na bisi zizatwara abagenzi mu buryo bwa rusange muri Kigali ubwo tuzaba twakira shampiyona y'isi y'amagare. Umujyi wa Kigali bavuze ko mu gihe cy'isiganwa abakoresha bisi bazajya bishyura igiciro cy'urugendo rwose kuko ibyapa baviraho byahindutse.